Yesashimwe bene data. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Tubaye ikaze kuri kwizera Yesu TV. Kandi turasuhuza inshuti zacu. Turi kubona ko abantu benshi bakurikira ibiganiro byacu bihita kuri kwizera Yesu TV. Ubu turasuhuza mwese inshuti zacu ziri muri Afurika. Abadukurikira bo mu Rwanda turabasuhuje mu izina rya Yesu. Abadukurikira muri Burundi turabasuhuje mu izina rya Yesu. Abadukurikira muri Congo n'ibindi bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'ahandi hose mu majyepfo ya Afurika, mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Mwakire gusuhuza kwacu. Hanyuma turasuhuza inshuti zacu ziri muri Europe, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Tujya tubona ko mudukurikira muri benshi. Muri Australia turabasuhuje mu izina rya Yesu. Muri Asia turabasuhuje mu izina rya Yesu. Inshuti zacu zo muri Canada turabasuhuje mu izina rya Yesu. Inshuti zacu ziri muri Amerika turabasuhuje mu izina rya Yesu. Mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Kandi tubasaba imigisha iva ku Mana mu izina rya Yesu. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza Imana yacu ituganiriza nk'uku numva ari byiza cyane, kuko Imana iyo ituvugisha nk'uku dukwiye kubyishimira cyane. Kuko iyo twibutse ko kuva ku gitabo cya Malaki kugeza ku gitabo cya Matayo, urumva ko hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya Imana ntabwo yavugaga. Imyaka 400 Imana itavuga byari ikibazo gikomeye cyane. Ku buryo ndetse abahanuzi bo bari bashobewe, noneho abahanuzi bakavuga bati se ko abantu bamenyereye ko duhanura ibintu tukaba ntacyo tubwirwa bizagenda gute? Noneho bakavuga bati nubwo Imana itakivuga reka tubwire abantu ko hari ibyo Imana yatubwiye. Bakajya bahimba ibintu babeshya abantu ngo Imana yavuze. N'ubu ngubu mwitonde, hashobora kuba hari intangiriro n'abahanuzi n'ubu muri iki gihe bavuga batatumwe n'Imana, yenda byarakamye abahanuzi bagihabwa. Niba bari ubwo ngubwo mu by'ukuri barekeraho, hajye havuga nyine abahanuzi batumwe n'Imana. Ubwo kuba Imana ituvugisha nk'uku ni umugisha. Dukwiye gufatisha amaboko yombi ari twebwe tuvuga namwe mwumva, twese ni umugisha tuba dufite kumva ko Imana yemeye gutanga umwanya ikatuvugisha mu ijambo ryayo. Ni ibintu byiza cyane, kandi ntimukajye mubifata nk'aho ari ibintu bisanzwe. Mugira ngo ni abantu bicaye hano ngo bari kuvuga ijambo ry'Imana gusa, mukagira ngo ni ibintu tuba twihaye. Iyo tuvuga ijambo ry'Imana gutya kimwe n'abandi bose bavuga ijambo ry'Imana, mujye mububaha. Burya ntabwo ari ibintu, ntabwo ari agisida gukije gutya ngo wumve ijambo ry'Imana gusa umuntu ari kurivuga. Burya Imana iri gutambutsa mesaje yayo, Imana iba iri gutambutsa ijambo ryayo. Niyo mpamvu rero tugiye gutega amatwi kandi tukishimira ko tugize amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Kandi nsaba umukozi w'Imana tudatinze asenge, hanyuma dutangire. Kadusenge. Mwami Imana yacu turagushimye. Turagushimye cyane kuko uri Imana nziza, Imana y'urukundo rwinshi, Imana y'imbaraga, Imana y'imbabazi nyinshi, Imana idukunda urukundo rutagira akagero. Imana yadukunze ikaduha umwana wayo Yesu Kristo ngo amene amaraso ye ku bwacu. Imana warakoze. Turagushimira rero kurinda kwawe, turagushimira kuba turinze iminsi yose itambutse kugeza aya masaha mwami. Tugihumeka umwuka w'abazima. Warakoze, warahabaye Imana, waraturinze, waratwimanye. Mana icyubahiro ni icyawe. Utugeje mu mwanya mwiza rero, umwanya w'ijambo ryawe, umwanya dukunda, umwanya twishimira. Mana turabigushimiye. Turabigushimiye umwanya mwiza ubutugejejemo, umwanya wo kubahwa. Ijambo ryawe ni ryo kubahwa, ijambo ryawe ni ryo guhabwa agaciro, kuko ni ibyo kurya by'ubugingo. Ijambo ryawe ni ryo rituyobora, ijambo ryawe turarikeneye. Turagushimira amahirwe nk'aya uduhaye kugira ngo twongere turyumve, twongere rigire icyo ritukoraho. Ijambo ryawe ribereye yo kuduhindura. Ndingize kugira ngo iry'uyu munsi riduhindure, iry'uyu munsi rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa, iry'uyu munsi ritwigishe. Ntitukumve gusa byo kumva, ahubwo tujye tunumvira.
ikijambo ryari tubiye gukora turyumve hari na ijambo ryari vuga ngo uyu munsi nimunsi nimwumva ijwi ryayo mwinangira imitima ikero ni ikijambo ryari bari dushaka kugira ngo niba twumvise ijambo ry'Imana tujye tugira ibyo dukora tujye tugira ibyo dukosora tujye tugira ibyo duhindura tujye tugira ingamba nshya dufata kubera ko ijambo ryari nicyo ribiriyeho ndinyize yo gushambura uyu munsi igihe cyo kugira bwa benshi kandi n'ukuri icyo bari gukomeza kubicyawe ngwino rero ubane natwe ngwino abari uvuga mana twebwe duce bugufi tukubere ibikoresho nk'uko wadutoranje mu gihe nk'iki ngiki mwami ndinyize kugira ngo ntabaritwe ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru tuguhaye umwanya wa mbere muri iki cyicaro ngwino usobanura ubwoko bwa cyo kugusobanura kandi n'ukuri ijambo ryawe rigiye rikora abantu gire naho ribeshyitsa icyubahiro kandi gikomeze guhabwa wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Amen, amen. Tudatinze tugiye kureba ijambo ry'Imana ryanditswe muri Matayo ibice bitanu umurongo wa mbere kugeza umurongo wa cumi na kabiri gusa no dusoma n'amagambo makeya asanzwe cyose tusoma yego reka tuhasome Matayo gatanu turahera ku murongo wa mbere tugeze kwa cumi n'ibiri umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu yerekana abahiriwe abariho abonye abantu benshi azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwawe hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa hahirwa abagwaneza kuko ari bo bazahabwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa hahirwa abanyembabazi kuko ari bo bazazigirirwa hahirwa imitima iboneye kuko ari bo bazabona imana hahirwa abakiranura kuko ari bo bazitwa abana b'imana hahirwa abarenganirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampura muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere twakira ijambo ry'Imana amen amen amina aya ni amagambo meza cyane y'abahiriwe hahirwa hahirwa mwene data cyangwa nawe ngo Imana ivuge ngo urahiriwe amen hahirwa aya magambo ndagira ngo dusobanuye yenda buri kantu dushobora gufata umwanya munini ariko ndashaka ko dusa nk'abajyana n'iyi nkuru tukareba ukuntu byagenze ndagira ngo Imana idufashe dusa nk'abari kumwe na Yesu hano yego tube turi kumwe n'abantu bamukikije barimo intumwa n'abandi bantu benshi baje dusa nk'abajya ahantu ahantu numvise ari ibintu binejeje kandi ni amagambo meza kuko iyo Imana ivuga ngo hahirwa iba iguha amahirwe yo guhirwa nawe amina hahirwa ni ijambo ryiza urifatishije amaboko yombi nawe wa umunyehirwe nawe wahirwa aya magambo ukuntu nyabona ni amagambo yavuzwe hari n'ibihe byiza abantu barimo yego ngo abonye abantu benshi ninde ni Yesu abonye abantu benshi abantu bamenyaga ko Yesu yageze ahantu bakaza abahingaga amasuka ntumba zabo bayataga abari mu isoko ntumba zabo basagaga ibitebo by'ibishyimbo n'icyo byo bacuruzaga abagendaga ntumbaze ingendo basubikaga bagiye kureba wa wundi witwa Yesu wageze muri karitsiye Yesu muri karitsiye Yesu wageze ahantu mu mujyi uyu n'uyu abakinaga kwa muduha Yesu hano ngo bambwire ngo ni hano hepfo yo ariko mu kwizera dufite Yesu ubana natwe kandi uba muri twebwe ariko navuze ko nshaka ko aya magambo dusa nk'ababa muri ibi bintu yego dusa nk'ababa muri ibi bintu muri iri teraniro Yesu abonye abantu benshi abonye abantu bashitse baza birukanka urumva ukuntu byari bimeze hari umuvurungano mwiza abantu bamwe bavuga bati mwabyumvise namwe bati twumva iki ntabwo muzi ko Yesu ari muri karitsiye ari muri aka gace kacu
ndibwira ko nabazaga birukanka bakanyura ku bari batese ko mwirukanka bati Yesu yaje we Yesu yaje noneho abantu bagati ibyo bakoraga bakiruka niba habayeho ha iyo wari kubitegereza neza icyo gihe wari kubona abantu barimo kwirukanka basanga Yesu yego n'abandi barimo kubaza amakuru ibyo ntibwo turimo kumva nibice byabaye bati Yesu we bati Yesu yaje ariko Yesu afite igikundiro cyane rwose araryoha araryoha we amina Yesu cyangwa ngo nawe wumve ibi bintu bibaye ibyawe uvuga uti eh Yesu yageze mu hano hano iwacu Yesu muri karitsiye Yesu iwacu Yesu mu rugo rwawe amina Yesu muri uwo mujyi utuyemo Yesu kuri uwo musozi Yesu muri cyace usengeramo bati Yesu yaje mwajyaga mwumva bamuvuga ngo yageze kapere nawe mbona handi hose yaje natwe yaje Yesu watwegereye Yesu waje hafi yawe Yesu ataga n'umunezero ataga ibyishimo Yesu yaje hafi aho ibyo gucuruza n'akazi kabyo ibyo guhinguza buhinga ejo ibyo yewe n'amasomo banza abanyeshuri barataye amashuri simbizi umufurungano mwiza yego Abantu bumvise inkuru nziza ko Yesu yaje ariko Yesu yakizaga abarwayi Yesu yazuraga abapfuye Yesu yatangaga amahoro Yesu yatangaga n'imikati bakarya Yesu yakoze ibintu byose byiza bishoboka n'ibidashoboka Yesu yari akwiriye nyine gukundwa no turamukunda amina ko ntiyahindutse ntabwo ahinduka aracyabikora aracyabitanga munezero aracyagutanga yo mbega ukuntu byari byiza we nuko ngo Yesu abonye abantu bangahe abantu benshi ntabwo ari abantu 50 ntabwo ari abantu 100 ngo abonye abantu benshi none Yesu aravuga ati umva rero ikibazo kikiragutse ariko ni ikibazo cyiza abantu babaye benshi cyane kandi ahantu mpagaze ntabwo turi buhakwirwe kuko n'abandi baracyaza birukanka yabonaga mbese abantu bataranahagira bose kora bari bamugezeho n'abandi bakirwana ne birukanga bakirwana n'ibyo bishanga n'imisozi birukanga imisozi abantu bari kumanuka hakurya abandi bari mu bishanga birukanka abandi bamugezeho abandi bari mu kumwitegereza ntibamuhage Yesu avuga ati ibintu rero byakomeye reka nzamuke njye ahantu ku musozi muremure kuko urumva niba barakomeza babe benshi ariko ningera ku musozi mu mpinga nuvuga ngo bamwe yenda batashobora kwicara iruhande bari bakikije hepfo ku musozi hose yatanze chance kugira ngo abantu babone umwanya munini wo kumubona no kumwumva Yesu agatanga amahirwe ku bantu Yesu aguha opportunities Yesu aguha amahirwe yo kubasha kumwumva no kumubona kuko ntabavuga ngo babaye benshi kubyo yigishije ngo ntabwo abashije kubyumva kuko ngo babyiganaga bansumbye ntabazakayo buri ibiti none Yesu akora ku buryo abantu buri wese abona amahirwe yo kumubona no kumwumva nta rwitwazo kandi ashaka uburyo ajya ahantu nyine hitaruye urumva ku musozi urumva yaravuye mu gishanga niko navuga cyangwa se mu itaba hepfo mu kibaya hari yabonaga ari hatoye ariko umusozi wari munini umusozi munini cyane Yesu azamuka ngo abonye abantu benshi abonye ukuntu ari benshi azamuka umusozi ndagira ngo tuzamukane mbese muze dufatanye urugendo muze dufatanye ndashaka ko tubona Yesu ndashaka ko tumwumva ndashaka ko Yesu aguha amahirwe mwene data nawe muri aka kanya ukagira amahirwe yo kumwumva no kumubona mu buryo bw'umwuka wamubona kuko Yesu iyo yaje wumva ufite umunezero mu maso hawe abakeye iyo Yesu yageze ahantu ibintu birahinduka yego abari baje kwitama bavanaho abari bigunze bagacya abari bababaye bagaseka abari bafite intimba zigashira Yesu yageze ahantu birahinduka nuko ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi azamuka umusozi mu kuzamuka umusozi ntabwo yazamutse wenyine cyangwa yari yafashe iya mbere yego azamutse bamwomaho ntawe yabwiye ngo
murabona ko nzamutse ngaho nimuze nanga muhurikira ahwe we yazamutse bo baribwiriza baramukurikira ubu niyo Yesu amenye aho ari se wakwibwiriza urumva Yesu yagucika koko wamubonye ntago ntago yagunye kugucika ntago yagunye kugucika babonye azamutse umusozi baramwomeka bati ndashaka nageza ni umusozi agafata none nabwo turamukurikira ariko Yesu cyaragamije no kugira ngo ajye hejuru kugira ngo nagera mu mpinga y'umusozi abantu babashe kubona amahirwe yo kubona aho bicara no kumwumva ahantu hitaruye hanini hisanzuye ahantu hagutse Yesu agashaka hagutse nta uzitwaza ngo ntiyamenye Yesu niyo mpamvu mu gihe cy'urubanza icyo kuvuga ngo Yesu ntabwo ngo twabukumenye icyo ntikirimo Yesu ajya mu mpega y'umusozi ku buryo umuntu wese abona umwanya wabona umwanya wo kumwumva ajya hagutse mu byo muzavuga ntawe uzabaga Yesu ngo ntabwo yampaye amahirwe yo kumwumva Yesu ajya mu mpinga ku buryo umuntu wese abona umwanya wo kumwumva abona akanya ke ko kwicaramo akamwumva nuko rero bamuzamuka nyine inyuma bamwometse bamukurikiye nuko ageze mu mpinga niba ko hari n'akayaga umusozi mu mpinga urumva burya hejuru haza akayaga kuko burya mu gishanga kenshi ntabwo haba akayaga kenshi kaboneka hejuru mu mpinga y'umusozi amahumbezi utwatsi twigira gutya yenda akayaga mbese keza umwuka mwiza nawe ntirukanse umwuka mwiza umwuka mwiza ahantu nawumeka neza atavuga ngo ahangaha turi no mu bishanga ni oya ku musozi mu mpinga none wageze mu mpinga y'umusozi areba nyine ko hageze neza abona ko ageze mu mpinga y'umusozi areba n'abantu bamukurikiye bamushagaye none aravuga ati reka nicara ahangaha yicara mu mpinga y'umusozi ntabwo yicaye mu kibaya yicara mu mpinga y'umusozi aho abantu bose bamwitegeye aho abantu bose babasha kugira amahirwe yo kumwumva no kumukurikira amaze kwiyicara rero ngo abigishwa we baramwegera urumva abigishwa bengende bagendanaga iminsi yose babaga bari kumwe igihe cyose yari umuyobozi wabo direct urumva nibo bahise bafata imyanya yo hafi ye babana igihe cyose urumva ni amahirwe burya kuba umwigishwa wa Yesu cyane kuba hafi ni amahirwe yo kugendana na Yesu nawe ni amahirwe yo kuba umwigishwa wa Yesu ni amahirwe yo kuba umukozi wa Yesu kuko amahirwe menshi yo kugira ngo umuntu amwegere nayo kuba uri umwigishwa wa Yesu kuko nta muntu wazagwa bicare hagati kandi n'undi mwahagurukanye babasanganye babandabasanganye urumva Yesu yicaye ahangaha abigishwa nabo bicara hafi kuko nta bigishwa be nyine mwene data kugira ngo nawe mu buzima bwawe ukore ku buryo uwo mwigishwa wa Yesu ku buryo abandi nibanaza bashaka kumwumva bazasanga wowe ufite akanya kawe keza hafi umwanya w'imbere rwose umwanya w'imbere niho ku ruhimbi umwanya w'imbere rwose umwanya w'imbere baramwegera abigishwa be nuko bicara hafi ye nyine noneho Yesu areba abantu ubwo bamwe bari bahageze abandi bakizamuka birukanka nyine bati twihute dusa sanga yatangiye kwigisha tudakererwa biducika tudakererwa mujye mwihuta ategeye bibacika niba ko Yesu nawe yatangiye kwigisha abana mu by'ukuri bahageze kuko Yesu nta nyungu yari afite kugira ngo yigishe bamwe bakiri epfo birukanka niba ko yatanze amahirwe ku buryo n'uwanyuma yari ahageze noneho Yesu amaze kwicara areba neza abantu asanga bahageze ese nawe wahageze uyu mwanya wahageze wageze hafi ya Yesu nuko Yesu ikikubwira ko yari ahangayikishijwe cyangwa se yaranejejwe no kubona abantu bamukurikiye bamuzamutse inyuma ni ijambo yahereyeho hariya umurongo wa gatatu aravuga ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo hahirwa abakene saba amafaranga
haherwa abakene ntabwo ari abamazu haherwa abakene ntabwo ari icyubahiro haherwa abakene ntabwo ari abakene b'ubutegetsi haherwa abakene ntabwo ari abakene bakazi keza ahubwo Yesu aravuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo hahirwa abakene mu mitima yabo hahirwa abakene hehe mu mitima abakene yabo abakene bwa abakene ijambo abone abakene Yesu yavugaga avuga impamvu kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo iri jambo uri haya gaciro wamenye impamvu yabivuze yavuze amagambo akaba ni kuko niyo yahereyeho ngo yateruye amagambo ikintu yavuze cyambere yavuze ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo no kuvuga ngo mwese uko mwazamutse umusozi munkurikiye mwese mwese uko munkikije mwese yo uko mbabona mwese mwese murahirwa kuko mwasanze muri abakene mu mitima yanyu mwasanze mukeneye ijambo ry'Imana mu mitima yanyu mwasanze ko hari ikintu mubuze mu mitima yanyu mwasanze hari ikintu mukeneye ko cyinjira mu mitima yanyu hahirwa murahirwa mwese uko mwageze aha ngaha yego hahirwa abakene Yesu abitegereje abantu bose ndibwira ko yabanje kukuza nk'ubageza nk'amaso abaranganya nk'amaso mbere yo kuvuga iyo ntaga umuntu ahita asoma ariko Yesu ntabwo yahise avuga yabanje gusa nk'areba abantu bose areba buri wese arakwitegereza nawe areba nawe areba nawe areba n'uyo hepfo asanga abantu bose bari aho ngaho bose bakeneye ko Yesu abumbura akanwa akagira ikintu avuga iri jambo ryiza nta kintu cyiza nko kugira ngo Yesu akwitegereze agusomemo ibikurimo abimenye kandi abivugeho yego ni ikintu cyiza cyane aya magambo yavuze ngo hahirwa abakene ni amagambo agenewe abantu bamugezeho mu mpinga y'uwo musozi kuko kuzamukurira musozi uretse no guta yenda ibyo bakoraga bakaza birukanka uretse no gusiga ibyo barimo bindi nabo by'ubuzima bisanzwe kandi bikenewe harimo no kuzamuka umusozi muremure bitanze imibiri yabo yakoze bananiwe igihe babizicyunzwe igihe ibyo bintu byose Yesu abiteranije asanga umuntu wageze muri iyo mpinga y'umusozi wese n'umukene n'umuntu wahisemo neza n'umuntu wabonye ko akeneye imana n'umuntu wabonye ko akeneye ijambo ry'imana muri we n'umuntu wabonye ko akeneye kumva Yesu hahirwa mwebwe rero mwebwe mwabonye ubukene mufite kuko abantu batazamutse umusozi kandi babimenye ko yaje suko n'abatari abakene ahubwo ntabwo ari abakene mu mitima ariko abazamutse umusozi n'ababonye ubukene bafite bwira nta kintu cyiza nko kumenya ubukene ufite mu by'umwuka yego nta kintu cyiza nko kumenya ibintu ukeneye mu by'umwuka nta kintu cyiza nko kumenya ukuntu ukeneye imana nta kintu cyiza nko kumenya ukuntu ukeneye kumva ijambo ry'imana nta kintu cyiza nko kumenya ukuntu ukeneye Yesu ariko umuntu akeneye Yesu ubundi koko ese akize mu biki ubundi umuntu udakeneye Yesu akize iki ahubwo hahirwa rero abakene mu mitima yabo hahirwa abantu Yesu abona ko bamukeneye hahirwa abantu Yesu abona ko bakeneye Imana bahora bamushaka bemera kuzamuka imisozi bemera kureka ibyabo bemera gutanga umwanya bemera gushaka kumva icyo Yesu avuga abantu bakeneye kuko abantu badakeneye Yesu n'ubu barahari cyane hari umuntu wavuga ati ese iriya niyo yacu ntivuga ibya Yesu ahe tiringe nta mushaka inda ahubwo ivuga ibindi muzane ibya babandi bandi babandi bavuga ibya Yesu abo wewe wumva ariko hahirirwa abantu bakeneye Yesu hahirirwa abantu bakeneye ijambo Yesu avuga hahirirwa abantu bakeneye kumva icyo Yesu avuga ku buzima bwabo hahirirwa abantu bakeneye kumva icyo Yesu avuga ku bugingo bwabo hahirwa abantu bafite imitima ikeneye ishaka kumva imitima mbese urumva Yesu mbere y'uko avuga yari ibyo banasanga
babasha kuzamura inyota n'ubukene bwabo none imitima yabo ajya kuvuga imitima yabo ivuga ngo ariko watwari ukavuga ko kuvuga ko ari cyo kituzanye tuvuga ko watinze ko watinze Yesu we tuje kukumva niwe tuje kumva iyo ntabyo imitima yabo iyo ntabwo zarabatuye bakavuga kugira yavuze kuko iyo yavuze kuko ninavuye kuri ntavuge kituzanye tuje kumwumva ntavuge reka buriye njye Yesu irahenze cyane mu kuva kuri ijambo rye ari kuri ijambo ariko akubonye mu bukene amen yata kubonye mu bukene ntacyo kubwira rwose ihahirwa abakene niwe ngiye kubwira abakene kuko mwebwe mwaje murankeneye ngiye kubabwira icyo nshaka kubabwira kuko mbasomyemo ko mu nkeneye burya Yesu nta Yesu yavuze ngo ntabwo wafata ibyo kurya by'abana ngo ubihimbwa burya Yesu aguha ijambo kuko abona ari hayo umuntu ntabwo ari himbwa Yesu aguha ijambo kuko abona uri umwana ufite inyota ufite inzara no yo kumva ibyo avuga ufite ubukene mu mutima arimo kubusomamo Yesu abasha gusoma iyo waspira kumva iyo ushaka kumva ko Yesu avuga niho avuga iyo ufashwa cyangwa iyo ushaka ko avuga iyo utegerezanyije amatsiko kumwumva iyo imitsi isa nkaho yareze ubwo wavuze rwose ko ati vuga ko ndi kubona utinda aho ngaho niho Yesu avuga ntabwo Yesu afite ijambo ryo kwandijwa inyira imbwa iri ni ijambo rihenze rirakomeye iri ni zahabu ikomeye cyane ni zahabu ihenze cyane ntabwo Yesu afite ijambo ryo kwandijwa inyira umuntu utarishaka uritesha agaciro warite mu byondo hariya ntibishoboka iri ni zahabu ntabwo afite zahabu ngo uyite mu byondo uriya Yesu yakubonye uri umukene mu mutima niho avuga ubwo abantu bamaze gutegereza akanya gato bategereje ko avuga bagusaba ko ari gutinda rwose ubu yatangiye rwose akavuga ko twahageze ese ubundi hajya avuga gute wewe wari wamwubatse ntabwo neza kuko atavuga ngo naramwumvise ahantu cyangwa se abantu babwiye ko ngo avuga atuje ngo avuga amagambo y'ubwenge ngo mbese ngo iyo avuze ngo nta handi wa ngo nta wundi umuntu uvuga neza nka we abantu bavuze bamwe none se nanjye gushaka umwo bakijurira gutyo bategereje kumva avuga Yesu avuga ati rero nababonye murankunda murashaka mufite amatsiko mufite ubukene mu mitima yanyu ikeneye kumva ijambo ry'imana imitima yanyu iriteguye imitima yanyu ndabona yiteguye kumva si ugupfa kujugunya ijambo gusa imitima yanyu irashaka kumva ntabwo yasapfa kuvuga amagambo gusa abwira abantu bamutuka barimo kumutuka no Yesu abwira abantu bashaka kumwumva ntabwo afata ibyo kurya ngo abihimbwa ahubwo abiha abana none Yesu avuga amagambo tumaze gusoma ahangaha ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo niwo kuvuga ngo bibone mwebwe mbere y'uko mvuga nayo wasomyemo ko mukeneye kumva ijambo ry'imana kuva rero mushaka kumva ijambo ry'imana nanjye nkaba ndi hano ndi imana ngiye kuvuga kandi mu byo mvuga mbanje kubahanura yuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwanyu ni ukuvuga ngo abantu bemeye kuzamuka umusozi bakurikiye Yesu ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo abantu bemeye kuza birukanka bakareka gahunda barimo bagatanga umwanya bakazamuka umusozi rero umusozi ntabwo ari mugufi barazamutse bagezeho ikizwe cyabize Yesu avuga ati abantu bemera kwitanga kugeza ahangaha bashaka kumva ijambo ry'imana bumva ko bankeneye jyewe Yesu jyewe imana aba bantu rero reka mbanze mbabwire mbere yo kuvuga n'ibindi ubwami bwo mu ijuru ni ubwanyu mwebwe
mwemeye kuzamuka uyu musozi mufite ubukene mwumva mufite ubukene mu mitima mwumva mushaka kumva ijambo ry'Imana mwumva mushaka gukizwa mwumva mushaka kumva yewe Yesu murahirwa ugamije mu ijuru n'ubwanya amen Yesu ashimwe amen ijambo ni ryiza amen Aho zikunya ngo nyiri ubugingo akubwire mu bwami bwo mu ijuru n'ubwawe. Ni ibintu byiza cyane. Nta wundi mutanga uretse we nyine. Ni we ufite. Ubwami bwo mu ijuru mujya mwumva. Ndabubahaye. Amina. Amina. Ndabubahaye. Icyo cyo mu kivivure rwose kuba mwazamutse umusozi. Ndabiza rero babasetse ariko nk'ubwo mwa mujya hehe. Aho nk'ubwo ibyo bintu byagakiza mwabigiye mu mushaka. Aho nk'ubwo murirwa mu muri cyunzwe mwirirwa mwirukanga imisozi ngo mugiye kubwiriza ibyo bintu mwabivuyemo. Amajoro murara. Ayo majoro ni iki? Aba yesa batiro kuva mwemeye kusigaye amajwi yose mugacomoka muri aho ngaho mukaza mukema no kuzamuka kuko yenda arabageze munsi y'umusozi akabatayo uyu muntu mukurikire koko kiye ntabwo zabasubiye yoda birashoboka umva narinjye yuko umusozi ntabwo uzavuka rwose ntabwo uzavuka bibaho abazamuka muzavuke ariko aya magambo yabwiwe abageze mu mpinga y'umusozi haramagamba abwirwa bageze mu mpinga y'umusozi haramagamba hi abwirwa abicaye mu mpinga y'umusozi imbere ya Yesu amina haramagambo abwirwa abamaze kujyana hitaruye hamwe na Yesu amina haramagambo Yesu adapfa kubwira abantu bose abari mwishaka ntibayumvise abasigaye mu ngo ntibayumvise ariko abazamutse umusozi bakagenda bakakurikira Yesu bakigeza aho bicara imbere ye mu mpinga y'umusozi mwene data ndakwifuza kugera mu mpinga y'umusozi ushaka Yesu amina uzabwirwa amagambo aryoshye uzaherwa ubugingo yes kandi uzitwa uhiriwe amina aya magambo rero ni menshi ntabwo turi busobanurire yenda ijambo ku ijambo yakubaza avuga abahirwa bari bo abati hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa hari abantu bashavuye muri iki gihe ariko umuhumure uzahozwa hahirwa abagwa neza kuko ari bo bazahabwa isi mujye mugwa neza mugirire abantu neza abantu babonemo abagwa neza muzahabwa isi hari imyaka igihumbi tuzamara hano ku isi urumva turi kumwe na Yesu mu bwami bwe muzahabwa nyine kuba muri ubwo bwami bw'imyaka igihumbi muguwe neza kuko muri abagwa neza n'ubundi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka hari abantu bashaka gukiranuka yenda bikabagora ariko iyo ufite inzara n'inyota byo gukiranuka ubishakisha yenda bigenda bikugora ariko ufite inzara n'inyota yo kutiba ufite inzara n'inyota yo kudasambana ufite inzara n'inyota yo kutica ufite inzara n'inyota yo kutagira nabi ufite inzara n'inyota yo kutagambana ufite inzara n'inyota mbese yo gukiranuka ushaka gukiranuka urwanya ikibi bazahazwa guhahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirirwa hari abantu bakeneye imbabazi zacu hari abantu bakeneye imbabazi zacu mutange imbabazi bene data hari ababahemukiye rwose birashoboka ariko ngo hahirwa abanyambabazi none ntegezeje ko bagusaba imbabazi abaguhemukiye zibahe ku ruhande rwawe uragize ibyawe abanyembabazi kuko ari bo bazazigirirwa barahirwa nyine abanyembabazi bazazigirirwa hahirwa ari imitima iboneye kuko ari bo bazabona imana imitima iboneye imitima imana rero ikabona iboneye itarimo ibintu by'umwijima atarimo ibintu bibi hatarimo inzangano hatarimo amatiku hatarimo ibintu mbese by'amashyari ibyo agasuzuguro ubwibone n'ibindi ariko abantu bafite imitima nyine imeze gutyo iboneye kuko ari bo bazabona imana hahirwa abakiranura kuko ari bo bazitwa abana b'imana hari abantu bafitanye ibibazo ariko hahirwa abantu bajya hagati yabo bakabakiranura bakabafasha gusohoka mu makimbirane bakabafasha gusohoka mu bintu by'amatiku barimo bakabafasha gusohoka mu bintu mu migambi mibi barimo bakabafasha mbese kureka guhangana abantu bahanganye hakwiye kuboneka abantu bakiranura abantu bahanganye abantu b'abakiranura abantu bameze batyo ngo bazitwa abana b'imana barahirwa rero abakiranura kuko bazitwa abana b'imana ngo hahirwa
abarenganirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mwijuru ari ubwabo kurenganywa uzira gukiranuka iyo sino sukwicwa byanze bikunze gusa sino gukubitwa yenda byanze bikunze he n'abantu bavugwa nabi n'uburenganyi burya abakozi b'Imana nkatwe abantu bakunda kutuvuga biraryoha cyane kutuvuga nabi uzi kuvuga umupaso umupaso ushaka n'umusambanyi usanga biryoheye abantu mbese kubyumva uzi ko afite muri hoteli bati mu kinyamakuru ndebe ubwo mbese usanga biryoheye ariko ngo hahirwa abarenganirijwe gukiranuka yenda ntanze urugero rutari rwo ariko ndashaka kuvuga abarenganywa ariko bazira gukiranuka bakiranuka ababeshyerwa ntazogera utari abarengana kubera gukiranuka kwabo noneho abantu bakitwaza yuko abakozi b'Imana yenda nako abakozi b'Imana bakiranuka noneho abantu bakiha kuba kubavuga nabi kubasebya kubabeshyera nibyo bavuze nyine barabivuga kandi bitabaye bitabaye nyuma ugasanga ifite amakuru uwo banditse nta ndwara umukozi w'Imana ahubwo n'undi muntu cyangwa bamubeshyeye ariko bashatse guharabika mbese umukozi w'Imana ubwo ndashaka kuvuga mbese ahahirwa abarenganirijwe gukiranuka mu gihe bo bibereye mu gukiranuka ariko hakaboneka abandi bantu babarenganya babahoye gusa ko bakiranuka abo bantu barenganywa gutyo muri ubwo buryo bw'amagambo bwo guharabikwa n'ibindi byose ibindi bitandukanye byose abo bantu barenganyijwe nyine gukiranuka ngo barahirwa kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo rero tugiye gusoza dusozeza ku magambo nayo akomeye kandi y'ingenzi Yesu aravuga ati namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi ubwo twavuga nyine biraje yego namwe murahirwa ubwo bazabatuka abakozi b'Imana mwitegure gutuka birashoboka mwitegure ko mushaka gutukwa bakanabarenganya kandi ngo bakababeshyera ibibi bingahe ibibi byinshi babampura mu by'ukuri hari amagambo y'ibyo utakavuzwe iyo utaba umupasitoro burya hari amagambo tuvugwa ko turi abapasitoro hari amagambo tuvuga koko dukijijwe hari ibintu bikorwa na n'abandi ntibidavuga kandi binakomeye kandi babikoze kandi babikoze ariko kuko nta mwanya ariko kuko atari abakozi b'Imana atari abakijijwe ibyo bintu mbese uvanga abakozi b'Imana hari igihe babeshyerwa cyangwa se bakarenganywa cyangwa se bakanabatuka babaho mu by'ukuri icyo bazize ari iki ari uko ari abakozi b'Imana ari abantu bemeye gukizwa buri hari ibyo tuvugwa cyangwa turenganirizwamo ahanini badukurikiranye yuko turi abakozi b'Imana turi abantu bakijijwe mu gihe abandi bo nta n'ikibazo bafiteho ariko Yesu akavuga ngo icyo gihe nibimera gutyo nibabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampura babahora Yesu ngo muzanezerwe rero amena amena muzanezerwe ntabwo Yesu yavuze ngo muzashinyirize ntabwo Yesu yavuze ngo muzihangane ntabwo Yesu yavuze ngo mbese ngo muzihumanganye gusa ahubwo Yesu yavuze ngo muzanezerwe ni ukuvuga ngo ntibakuvuga mwene data ntibakuvuga nabi bakubeshyera uzanezerwe nibagutuka bakurenganya uzanezerwe nibakubeshyera ibintu byinshi bibi byinshi bakubeshyera baguhora Yesu ubuzira mbese kuri ufite titre umurimo w'Imana bakaba bati duhere kuri dushaka kutumuharabika turebe ko twateje agaciro titre afite nibyo akora bita agaciro ibyo yajyaga yigisha bihinduke zeru umurimo yakoraga abantu b'umwambure yenda abantu bagahaguruka bakishyira ngo bakakurwanya bagira ngo rwose bateje agaciro ibyo wakoze mu myaka yenda nka cumi n'ingahe ishize yose kandi koko bajya bakora ibintu nk'ibyo ngibyo Yesu aravuga ngo ibyo nibabaho muzanezerwe hanyuma kandi muzishime cyane burya hari ukunezerwa ariko kwishimaho birenze kunezerwa ruvuga ngo icyo gihe rero nibababeshyera ibibi byinshi bakabarenganya kandi babampura
muzanezerwe kandi naho hejuru yo kunezerwa muzagira ko kwishima cyane ngo muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ari kuba renganije abahanuzi ba mbere no kuvuga ngo nubona abantu baguhagurukiye ntuzagende wewe nyine n'abahanuzi ba mbere n'abandi batubanjirije niko byabagendekeye kiyo yesa kavuga ngo muzishime aho muzanezerwe cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko nako bagendereje abatubanjirije nabo byababayeho nese Yesu ntibamututse nese Yesu ntibamusebeje nese Yesu ntibamubeshyeye none se Yesu aravuga ngo ntabwo umugaragu aruta shebuja niba Yesu baramubeshyeye kandi bigakunda niba Yesu baramurenganije kandi bigakunda niba Yesu baramututse kandi bigakunda wowe mugaragu wa Yesu urumva wowe bidashobora ko byakubaho Yesu ari kutugira inama ngo icyo gihe mubona bibabayeho rero abantu babahagurukiye bari mu kubarwanya bari kubasebya kuri social media babanditse mu binyamakuru hano hose ariyo nkuru gusa iri ahantu hose muri karitsiye mu mujyi utuyemo no mu giturage aho utuye mbese ariko igiparu gusa abantu bari kurya neza n'abakubonye utambutse baturiya ni wa mugabo twajyaga mwumva bari kurya bati ngubu aratambutse we turabona ko afite isakoshi turabona ni wa mupasitori ubonye icyo rero ngo muzishime ngo munezerwe cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru ngo kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere ntabwo rero mwene data urimo kuvuga muri iki gihe nabi ntabwo ubushyushyano kuko n'abahanuzi ba mbere n'abandi bakubanjirije bari bakijijwe byababayeho ntabwo ubaye uwa mbere rwose ntabwo ubaye uwa nyuma yewe uyu munsi ni wowe ejo n'undi ngo muzishime noneho kandi ngo munezerwe cyane tujye gusenga imana nene data urahirwa kuko wazamutse umusozi mu buryo bw'umwuka ukaba uri imbere ya Yesu kuba uri imbere ya kamera za imbere ya kamera ya Kwizera Yesu TV wazamutse umusozi buriya hari byinshi wigomwe kuzamuka umusozi muri iki gihe si ukuzamuka imisozi iriho amashyamba n'ibice byose ni ukureka ibyo warimo ukegera ahantu Yesu ari kuvugirwa wazamutse umusozi ukicara ukumva ijambo ry'Imana uri mu mpinga y'umusozi ubwo tuvuga ijambo rya Yesu hano na Yesu arahibereye ni ukuvuga ngo Yesu arakwituhiriwe kuko waretse cheno zimwe imiziki ya yindi babwe n'abambaye ubusa waretse cheno za zindi zimwe abantu barwana bakwitana ingumi waretse cheno za zindi zimwe abantu ukuntu bigisha ukuntu bagambana bakora amanama mabi n'ibyo byose ahubwo waje kuri cheno ivuga Yesu neza uriya wazamutse umusozi mu buryo bw'umwuka uri imbere ya Yesu uwo Yesu ari kumwe natwe hano Yesu aravuze ngo urahiriwe amina kandi hirwa n'urugo rwawe ruhirwe amina umuryango wawe uhirwe amina kandi aya magambo yose tusomye ahangaha yabahiriwe nyakaba tuyeho mu izina rya Yesu amina amina kadusenga imana turagushimye kuko ijambo ryiza tubwiye iri jambo ni ryiza rivuga abahiriwe mu buzima umuntu wese yifuza guhirwa kuba twabaho turi abanyamahirwe ni ibintu byiza cyane kuko amahirwe ni meza kandi turagushima mana ko turi abanyamahirwe kuko twarakumenye kumenya Yesu niyo mahirwe aruta andi yose kwakira Yesu mu bugingo bwawe niyo mahirwe aruta andi yose kwakira agakiza ni amahirwe aruta ayandi turagushima mana ko watugize abanyamahirwe kubwo kukumenya tukakwizera Yesu tukakwiringira turabigushimira cyane kuko n'ubuntu watugiriye magana menshi waduhisemo uduha agakiza warakoze Yesu turagushima turagushima kandi ijambo ryawe ryiza ijambo ryawe ni ukuri abantu bazamenya ukuri kandi ukuri kuzaba batura ibyo tubivuga kenshi tubisubiramo kuko niko kuri niko kuri iyo umenya ukuri kuri kurakubatura ukaba amahoro turagushimye rero kubwira ijambo reka ribature benshi abantu bazamuka umusozi mu buryo bw'umwuka bagushaka reka abantu baba bakene mu mitima yabo reka abantu bakenera ijambo ryawe igihe cyose nibwo bazaba babaye abahiriwe turagushimira ijambo ryiza turagushima mana ko hari benshi
bari mu mubare w'abahirwa kubera kumva ijambo ryawe hari mu mubare w'abahirwa kubera kugushaka kubera kuzamuka umusozi kubera kuguha umwanya kubera kuguha igihe bagatega amatwi ijambo ryawe mwami ibyo nibyo bitanga amahirwe ayo niyo nayo mahirwe isi keneye mu gihe cya none isi keneye ijambo ryawe isi keneye ukuri isi keneye ukuri isi keneye ijambo ni wowe kuri Yesu ni wowe kuri ni wowe jambo iragukeneye icyaduha ngo abantu benshi babihishukirwe icyaduha ngo abantu benshi babimenye ko mu minsi ya none ukuri gukenewe ko mu minsi ya none ijambo rikenewe kugira ngo abantu bagire amahoro icyaduha bakabimenya ndakwibuka Yesu uvuga ngo rikurira Yerusalemu uvuga ngo uyu munsi wamenyaga icyaguhesha amahoro aho hantu nyamatekerezaho cyane avuga niba abantu uyu munsi bamenyaga icyabahesha amahoro iyo bamenyaga ukuri yaba baturwaga nabo bakaba abanyamahirwe urakoze kubwa ijambo ryawe ryiza urakoze mana urakoze kuri giye gukora imirimo mu mitima ya benshi urakoze ko ugiye kwireherezaho benshi benshi bakareka ibibi ahubwo bakagushaka benshi bakava mu bidafite umumaro ahubwo bagashaka ijambo ryawe bagashaka ukuri bakabaturwa icyubahiro kibi cyawe urakoze rero kwa banyenatwe muri iri jambo urakoze kubavuze kandi wasobanuye icyubahiro cyose none tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 imana bahimigisha mu izina rya Yesu amen amen amen.